Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast. Well, you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep. 'Cause you loved her too much and you dive too deep. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her. Ngo abo bana b'iwacu we, ngo aba beza baraje we, iyo barasa bakareshya, ngo beza baraje we, Uyu munsi wa none we, uyu munsi wa none we, ntakiruta urukundo we. Ntakiruta kubana we. Ngo abeza b'iwacu, gakoni k'abakobwa, shenge gatakara ntibataye. Ibibero by'uruyumbu, bimwe byuhiriweho inyambo. Abakobwa b'iwacu, Dore murakagwira, shenge maze nk'ubwatsi bwazo. Dore ntimugatezuke, muze ku muco karande. Dore sineya mwiza, ngo niyo ya mfura nziza. Yewe. Gahunda zose zigiye kubera aha hantu zezo zitunganye, haba ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa byaboneka aha hantu. Wera, ubikureho umuvumo wose w'ubutaka, kuko uri Imana ishobora byose. Komeza utsinde nyagutsinda, nesha nyakunesha, uri uwera none n'ibihe byose. Ni mu izina rya Yesu Kirisito tubyambaje, amen. Intore nkuru yaje iziri imbere, yigire hino, atambuke maze dusuhuzanye. Amahoro. Imana. Yesu ashimwe. Yesu ahimbawe. Imuhanga muri aho? Umuhanga turashima Imana. Ndabona mumeze neza. Turi bazima. Ndabona nabo mwagendanye bameze neza, barishimye. Namwe ku Mayaga muri aho? Ku Mayaga turaho. Muri aho? Turi aho mu Ruhango. Mufite impagarike n'ubugingo. Cyane nk'uko ubivuze, kandi nawe amaso araguha. Ndabyirebera. Kugira ngo urareba aba basaza, aba bakecuru, aba bose nabo ku Mayaga hano iwacu mu Ruhango. Natwe urabona b'imuhanga twabakereye, dusa neza, tuza tubasanga. Damase. Karamenye. Nkundira rero unyemerere mbanze nkwakire, ubundi ibindi biganiro birebire birambuye turaza kubigirana mu mwanya. Kandi rwose nizeye yuko muri uyu muryango wacu kwa Bizimana Isaie ntabwo nifuza ko wabura umwanya ngo wisanzure. Oya, kunyakira n'inshingano zawe, Jacques. Reka nsabe. Naje ngusanga. Yego, nibyo naguteguriye. Ndajya nongera ngiye. Kugira ngo ubuki ushima cyangwa se umutobe bakunda kukwakiriza cya gihe ugeze mu rugo uvuye mu kazi aba ari wo. Nuko shaka kuraho. Abana ni abahanga. Na se ubabyara n'umuhanga. None se si byo? Iyo ugiye mu bahanga, Umuhanga. ubyara n'umuhanga. Umuhanga abyara undi muhanga. Cyane mwamfura Maze mu buzima wereke bwawe. ab'iwawe, maze nibangiza tuze duhurizemo wocyo. Noneho rero Damascene, somaho wumve. Umva kagera mu ijigo. Buraryoshye. Noneho rero reka ngusabe utambuke usubire hariya mu byicaro. Yego. Nta mugabo usoma ahagaze. Nanjye nsubire hariya mu byicaro. Ndabyumva. Tubanze dusome, tunaganire. Tuganire. Umanure ivumbi, umanure utsirike icyaka, ntukice. Utakica ngo ingeso yipfuye na nyirayo aba apfuye, ugasanga murajyanye. Umuryango wa Pasiteri Aloyizi twasenze Imana, dusaba Imana kuzatugeza hano muri uyu muryango mwiza wa Izayi mu Mayaga. Imana yabikoze, haleluya. Twavuze ko nituhagera turi amahoro tuzashima Imana. Munyemere dukomere Imana amashyi. Kandi nongere mbasabe, hari intashyo baduhaye mu muryango wacu. Mbonera kubwira umusaza Yafeti, aha harimo abasore b'abanyabigagara, harimo abagabo babandi b'intarumikwa tuvuga ngo ni abagabo b'ibikwerere, hari n'abasaza. Yego. Hari amajigija cyangwa se abategarugori, hari abana batoya, hari abasore n'abakobwa. Yego. Izo ngeri zose umuryango wa Pasiteri Aloyizi babampaye ngo mbazane muri uyu muryango, mubaramutse nabo babaramutse. Nabibonye. Maze aho muri muhaguruke dutange za ntashyo, murambure ibiganza tubifurize amahoro. Ibi biganza biravuga ngo nimugire amahoro. Namwe. Aloyizi, nimugire amahoro. Namwe mugira ayandi. Amashyi za Aloyizi yambwiye ngo aragukunda. Rwose. Akira ikiganza kiva mu kugukunda. Yego. Iyi ni indamukanyo y'umusaza Aloyizi. Mubwire uti yazakira. Kandi ntabwo yanyohereje nitumye maja, yampaye n'ubutumwa nkugezaho mu kwizihiza umunsi w'intwari. Ubutwari bwabaranze natwe bukaturanga, arambwira ngo mugire umunsi mwiza. Yego rwose. Kandi si ku magambo, ahubwo hari n'ibikorwa. Reka nsabe, hari umwari twagendanye, nubona ageze ahangaha twazanye, ari kumwe n'abasore baje ba ubuki. Uyu nguyu ni umuhereza, ni umuhereza abikoreza abasore b'Abanyabigagara ndabafite. Mwemerere Rosafeti, ubu buki ni ubuki bwegewe hariya wacu i Muhanga, ubwakire bugufashe gukomeza kwizihiza uyu munsi w'intwari. Kandi n'ubuki bubereye umuryango wawe nawe. Yego rwose. Ndabashimiye. Mwamumerera amashyira. Ubu ni ubuki bagwaye ngo uzane mu muryango kwa Bizimana Isaie. Intwererano mbega. Ni intwererano. Tuyisome maze ubundi twinikize igitaramo. Twinikize igitaramo. Dutarame agati gaturike. Kandi dufite n'icyo dutaramiyeho. Dutaramiyeho. Rwose nibakomera amashyi nanone. Kunda. Ako karagutambutsa. Maze nuzamura ikiganza ndahita ngaruka. Kandi ni wowe najya usanga ni wowe ufite. Yego. Baturutse mu karere ka Muhanga, hahandi hafi ya mu basasamigozi. Se ba basasamigozi ntabo mwazanye? Ntabo. Iryo zina ryarahindutse. Hari kera tutaraba imbangukiramihigo. Ubu turi intore z'imbangukiramihigo. Ubu barabatijwe. Umva, barahindutse, twarababwirije ubutumwa bwiza. Bakiriye Yesu Kristo. Bakiriye Yesu Umwami n'Umukiza, barabatijwe. Bagikanyarira. Buzura umwuka wera. Nuko Imana ishimwe. Ni ubuhamya rwose, ndabahamiriza. Narifite Ariko muri aba impungenge. ntabarimo. Abakobwa b'iwacu, abakobwa b'iwacu ni beza cyane, ntibagira uburyarya, shenge bahorana urugwiro. Abakobwa b'iwacu barakagwira, yeee, urasohoka udatinya, seruke bakurebe, maze shenge ugarike ibyano, shenge iseko yabihera, nyamusasekera ngushushanye, shenge usekere ngushushanye, kandi Nahawe n'umuryango wa Pasiteri Mwiza Aloyizi, kandi anansezeranya ko ningera muri uyu muryango ari ukwisanga mu muryango bahanye inka, bahana abageni. Kandi mu by'ukuri nkigera hariya ku bikingi by'amarembo nabonye ba bahungu bawe buguruye, nkomeje kuza ngeze imbere yawe mbona ndamukije ibiganza bindamukije, mbona ko birangabiye. Nkunda cyane Japhet, turi mu muryango wacu dusoza umwaka wa 2019, dutangira umwaka wa 2020, twibuka neza Vision 2020, dutangira Vision 2050, twari dufite igitaramo. Twizihiwe cyane, dore ko mu gitaramo cy'iwacu tugira imbyino zitandukanye, haba harimo abacuranzi, harimo inkirigisi, harimo inyamirya, harimo inkomangano, harimo indoha, mbese turinikije igitaramo. Umusaza ari we data kandi akaba n'umutware w'umuryango yari ku nkingi y'iziko hafi aho ngaho. Cyari igitaramo cy'umuryango, nanjye nari bugufi bwe, ndi ku nkingi y'igitabo cy'inkomane, ya nkingi twita Kanagazi. Umusaza rero yizihiwe, ayihobeye, mubwira irenga, ndeba umusore dufite mu muryango witwa Ntirenganya Jean Pierre ari ku nkingi y'indamurano, mbona afite icyo yabwira umuryango, niko kumusabira umwanya mu gitaramo, arawuhabwa, tugezaho icyifuzo cye, atubwira ko ari ku ishuri, ari mu itorero, yabengutswe umukobwa wo mu muryango wa Izayi witwa Wiragiye Jeanne d'Arc. Ariko kugira ngo ajye kugera kuri iryo zina, hari akaririmbo yatangiye aririmba ngo "Jeanne d'Arc, Jeanne d'Arc", twibaza ibyabaye. Uwo musore ni muzima? Afite uburwayi bw'aha ngaha ndi gukora. Aha. Nabyumvise. Nibwo burwayi afite. Afite ikibazo. Afite ikibazo. None se iyo ndirimbo "Jeanne d'Arc wi ra yi ye". Aranyura se? Uri kumva ko nagerageje, kubera ko nari hafi kuri iyo nkingi y'igitabo cy'inkomane, namuteze amatwi, bwira data irenga yuko uyu musore afite ikibazo koko, kandi ibibazo mu gitaramo burya iyo umuryango wateranye, ibibazo bijya bikemuka. Yego. Oya, ikibazo kibi ni icyo mu mutwe, naho icyo mu rubavu, cyo mu rubavu, umuntu yareba nuko yeranje, akiyambaza n'abadogiteri. Oya, Japhet, ngo dogiteri arahari, arahari. Nibyo. Upfa kuba wa Nuko rero ndabimo ndakubwira, nibwo tumuhaye umwanya, tugezaho icyifuzo, yifuza ko twazaza muri uyu muryango tukamusabira umukobwa yabengutswe. Umuryango turabyumva, turabiganira, turanamanama nk'umuryango, ducukiza igitaramo. Nibwo twahise dukingura irembo ryerekeza ino mu Induga, twohereza intumwa ziravunyisha. Bamaze kuvunyisha, batubwira ko bahageze, barabakira. Si ibyo byonyine, baragaruka batubwira yuko umuryango basanze ari amahoro, umuryango wa Izayi, batubwira abagenzi, twumva turishimye, turanezerwa, dukomeza gutarama, twizihiza ubunani. Tugeze ku itariki 2 rero z'ukwezi kwa mbere, umwaka w'2020, nibwo naje muri uyu muryango wawe, siko nahagusanze, dukora iby'umuco udusaba, dusaba irembo. Siko amarembo ni atatu: hari irembo ry'inka, irembo hari irembo ry'inka, irembo ry'imyaka, irembo ryinjira inka rigasohoka bageni. Cyose warayashakaga? Cyashakaga muri kugeza aho yuko ushaka irembo ryinjira inka rigasohoka umugeni. Muranyemerera irembo, mura dukora iby'umuryango. Tumaze gukora iby'umuryango, dusezerana yuko aho imfura zisezerana niho zihurira. Nyakubahwa rero Japhet, nari ndi kwibutsa kandi mbwira ab'umuryango wa Izayi n'umuryango wa Royizi batari bahari, kugira ngo bumve aho ikiganiro twagisoreje icyo gihe, dusezerana ko imfura aho zihuriye ariho zisezeranira. None kuri uyu munsi nagira ngo rwose ngusabe, nafite ijambo ry'umuryango riza gusaba umugeni, nsabira umusore witwa Ntirenganya Jean Pierre umugeni witwa Iragiye Jeanne d'Arc. Maze mubyeyi, ijambo ry'umuryango ni iryo, kandi nkwibutse pe, nzi neza ko dufitanye ibihango. Iciye umunsi rero si uburiza, sinabucura. Javi, ndagusaba umugeni rwose ku mugaragaro, sabye umugeni niba Wiragiye Jeanne d'Arc. Ndabizi naje nikwije, nzi gahunda zo gusaba umugeni ku mugaragaro, ngusabye umugeni. Ndamaze nyabatari uko utume ucyura ubuhake. Harimo abarakaye, uravuga ntibaguha amashyi, wagira ngo ntibahe ibyo Damascene avuze. Muryango, nibyo, niba ari byo se. Ahubwo rero Damascene, Karame. nari ngize impungenge yo kurimo bavugira ibyo batagutumye. Oya. Ariko menya hari nabo bafite impungenge, ariko ushatse wabamara impungenge ukababwira ko uyu muryango ari umuryango ugira ubuntu. Hanyuma abafite imitima ihagaze ntibatuze. Wa Bizimana Isayi, ndagira ngo mu muco wacu, mu muco w'Abanyaruhango, munyerekere Damascene ko twamwakiriye. Mwabibonye Damascene? Nabibonye. Damascene rero ubuze ijambo ryiza, ijambo ry'urukundo, kandi umuryango warikurikiye, ndetse nanjye naryumvise. Icyo gitekerezo rero utugejejeho kiroroshye ariko kiranakomeye. Ntabwo nahita mfata umwanzuro ngo nguhe igisubizo. Nagira ngo urabona yuko ndi kumwe n'abasaza, ndi kumwe n'abagabo b'ibikwerere, ndi kumwe n'abakecuru, kuva ku kibondo kugeza ku kibando, bose bateraniye hano kugira ngo twumve igitekerezo cyawe, ndetse tugisesengure, nitwumva ari cyiza tucyakire, kandi ndahamya ntashidikanya ko kiraza kuba cyiza. Yego. Hanyuma rero ndagira ngo nsabe umwe mu bavandimwe, ni se wabo wa Jani, uwo wari urimo uvuga, banze mubaze ko uwo Jani Damascene arimo avuga, ese buriya mubona akwije imyaka yo gusabwa? Ntabwo twarenga rero ku mategeko. Hano dufite abantu bize iby'amategeko, ndagira ngo mbasabe, nibo babijijukiwemo kundenza, babanze bamuhe uburenganzira, bambwire ko Jeanne uwo nguwo agejeje igihe. Hanyuma nusanga agejeje igihe, ubwo nawe uragira icyo umubaza. Ibyo bagiranye na Jafeti biradushimishije, umuryango wa Izayi, kuba ari mwebwe muje. Nibyo. Rero buriya usanze turi mu gitaramo n'ubundi, nk'uko bari kukubwira, twari mu gitaramo rwose twizihiza umunsi w'intwari, kandi ubutwari bwo ku Mayaga bo barabusangamo. Buriya tubukomora ku bwenge Amayaga bafite. Jeanne rero ntago ndi bukubeshye, twarasenganye urabizi, Jeanne yujuje imyaka, Jeanne nta kibazo afite. Bakumperera amashyi bagushimire. Ariko rero hari akantu. Icyamukura kiraguma. Rwose pe. Nabyumvise. Urabizi kandi N'iryo twarabaye. jambo nashakaga. Ariko ubu Japhet mu gitondo cyagiye muvugana, hari amakuru atari afite. Jeanne mu kwizihiza uyu munsi w'intwari, kubera ubutwari bwo ku Mayaga, afite ubwenge bwinshi cyane Jeanne buriya. Mwahoze muvuga ko n'umwana wanyu ngo yarwaye, afite ikibazo mu rubavu. Reka twe mu gihe twizezaga uno munsi, twizeza n'ubwo bwenge abana mu butwari bajya bagira bagatsinda mu mashuri. Jeanne ubu tuvugana ari mu Butaliyani. Jeanne agiye kwiga ubuganga rwose ubu Jeanne, kandi warayumvise ukuntu nimugoroba batanze amakuru bavuga ko ngo ni ibiki, ngo niba ari coronavirus, ngo niba ari ibiki, Rwanda ya ntikigenda, nta ndege n'imwe ikigenda. Ariko kadushaka igisubizo kwa ko uri inshuti yacu. Intore yishakiye igisubizo. Ubundi ko dufite washaka Jeanne d'Arc harya? Jeanne d'Arc uragiye. Jeanne ntahari, hari undi Jeanne atari Jeanne d'Arc, ari Jeanne, sibyo ra? Turaza ko tubigenza, ariko Jeanne ari kwiga kandi urumva indege zahagaze. Ubwo rero imyaka yarayujuje, ariko muri iki gisubizo ko mugikemura. Kuba Ndagushimiye. Niba bose bashyira umuhungu wawe bose yarabakunze, ubwo icyo kibazo uzi uko uzagikemura, ibyo birakureba. Aho imfura zisezeraniye niho zihurira. Yego. Bazizane mutumwe inka. Ye. Mukobwa Jana. Yego. Ayo mazina mu irangamimerere ry'u Rwanda, Uwiragiye Jeanne d'Arc arayemerewe no mu Yego. muco w'Abanyarwanda. Cyane, ariko n'akabyiniro k'umuryango nako ntukavaneho. Oya, ntabwo narivanaho. Buriya se w'umwana niwe uvuga amazina umuryango wateranye. Hari n'andi wandusha, ariko abaye mukobwa jana nta kibazo, abaye mu bazizane, abaye mutumwe inka, ayo yose twebwe iwacu arahaba, kandi n'umuryango wanyu arahaba. Ubwo ni umwe muri abo nyine. Eh, umwe muri abo. Nuko kagire. Urakazihorana. Cyane. Damascene rero, ikibazo waje ufite uti: "Ndasaba umugeni." Umugeni ngewe ku giti cyanjye ndumva namukwemereye, ariko buretse hano. Iyo umwami avuze ngo kira, niyo wari kuba urapfa, uhita ukira ako kanya. Cyane. Ubwo ni ibyo. Njyewe nabyemeye. Niyo mpamvu umuryango wishimye. Ariko nagira ngo nkwereke ko atari byo nihimbiye cyangwa se nkoresha igitugu muri uyu muryango. Hano harimo base wabo, urababona, na ba nyirasenge ngaba ari hariya. Reka nabo tubahe umwanya, cyane ko ari uburinganire hano mu muryango wacu, gender irubahirizwa. Reka mbanze tubaze se wabo uyu nguyu ibyo uriya mugabo arimo avuga, ko mwabiteze amatwi, ariko turimo turaganira Oya. Uriya mugabo ibyo yaje avuga ko mubyumvise, kiriya gitekerezo twacyakiriye se? Hari umwe muri twe waba atacyakira muri ba nyirasenge, ba nyina wabo? Nagira ngo ashyire urutoki hejuru, hato ataza kuvuga ngo Twamupfukiranye. Reka nsabe nyirasenge yigire hino maze aguhe igisubizo. Mumere mikorofone. Ubwo uyu mudogiteri yavugaga yuko Jeanne yagiye kwiga hanze, ubwo mubonye bakingura urugi hariya, indege niyo yari imuzanye. Ibisubizo urimo kubona byavuye muri ya masengesho, kandi iyo wasenze irumva. Irumva. Ngira ngo ntabwo njye nagushinza ruswa, ahubwo ibi biri mu masezerano wari wahawe. Nibyo. Ngira ngo wigeze umbwira uti: "Narasenze, Imana imbwira ko umuryango wanyu nzahakura umugeni." Uko ni ukuri. Nanjye ndavuga ntikomeze utitirize ntuhave, ariko ngira ngo ibisubizo watangiye kubibona. Nyirasenge aragira ati: "Jani yahageze." Ubwo rero Damascene, komeza ujye mbere, umugeni wamwemerewe. Murakoze, ndabashimiye. Yego. Mwemerewe wakira ubuki bwo gusaba umugeni. Yego. Kandi urabizi neza yuko bose ngiye bugufi. Reka nguture. Ubu ni ubuki bwo gusaba umugeni. Bwo gusaba umugeni. Banyamuryango, ubu buki mwabubonye? Muba mwabwemeye? Ngaho ni mu Damascene, ngira ngo umuryango wacu wabibonye ko ubuki bwo gusaba umugeni twabwakiriye. Murakoze. Sinzi rero niba biciriye aho. Oya, ntabwo byakiraho. Umuryango wampaye n'inkwano, wampaye, nagiye mu rwuri bampa inka, kandi urazi tuzivuze aho zaturutse, uzi ko iz'iwacu n'iz'iwanyu hari urwuri zirishirizamo. Yego. Kandi wibuke neza ko ziriya zose uzi aho zaturutse. Ni wowe uhazi. Zaturutse kuri za zindi ziragiye. Yego. Za mbata z'iwacu n'iz'iwanyu aho zabaga mu rwuri. Ese Damascene, Amen. wankundiye. Ubu buki Yego. Ugiye gusabiraho uyu musore wanjye, akabanza agakuraho rwa rupfuko, maze tukabanza tukabusogongera hatoya, ubu buki butaza kungwa nabi ugasanga ndisubiye. Oya, sinakuzanira ibivugwa nabi, Japhet, urabizi ko twabanye. Ndabizi. Kandi icyifuzo cyawe kuri njyewe ni itegeko. Si uyu musore ntazi gupfundura neza, iryoshye. Bakumira. Niba ari uyu musore wanjye uburyoheje yenda, ariko Buragukwiye. Nawe umushimire uburyo abikoze. Mwakire. Kagira inama, banza usome wumve. Ongera, ibyo birahagije. Reka nanjye nsogongere nawe. Ni ubuki. Ni ukuri, si ukubabe. Ijego riranyeganyega. Damascene. Karame. Reka nkwemerere ubuki, noneho ndabwumvise, reka nkwemerere usabe. Bakora tukakora iby'umuco wacu w'Abanyarwanda. Iyo ntitwawureka, ntiwajya kure yawe ntabwo. Izi nizo zazanye ba mama, zizana na ba nyogokuru. Isuka ntiyakire n'imbogo. Ntayakiriye. Muri aho mwana we. Dukora iby'umuco kandi urabizi neza yuko nta bijya igenda yonyine, hari iyo guhinga ubwatsi. Kuko tuzazana inkwano, maze rero mugende muhinge ubwatsi. Iyi yitwa Nsubirirayo. Tuzagaruka dufite ibyishimo n'umunezero, tubazaniye izikwiye Jane. Twayakiriye amaraso ya Yesu. Yatugize umwe. Yatugize umwe. N'inzuri zacu tugishiriza hamwe. Nuko noneho rero, kandi wavuze ko wikwije, reka tugukoshe udukweri. Nibyo, icyifuzo cyanyu kuri jyewe n'itegeko, maze mwanyemera, nyakubahwa. Nibyo rwose. Yewe, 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 yewe Habima, ni mu izina rya Pierre. Hari abamukoma Kabugu, hari abamugaragiye, akuramutse. Arimo aratambuka, mwongere mu mukomere amashyi, ibiganza bigabamariza. Nguyu rero Pierre Mwimika, nguyu muryango wategereje igihe kirekire, imitaga myinshi, aramubwira ati: "Yesu ashimwe." Amahoro y'Imana. Umwana Damascene. Karame. Nkimara kubona uyu musore wawe na kare kose, yunze kuba namenye ko ari uyu musore mwiza, umusore w'amasoso, umusore w'uruhanga ruhanitse. Ndagira ngo umuryango wanjye, umuryango wa Bizimana Isaie, umushimire kandi mwakire muri uyu muryango. Ntabwo wacu turi imfura. Mutunga inkoni sha, mutunga inkoni. Urakoze, mfura ya data. Natambutse, maze umuryango mukomere amashyi, nawe yizihirwe. Egera data, nawe akuramutse, kuko nta mwana uramutse abakuru. Urakoze. Nimubazamurire amaboko, babyeyi, muvuze impundu, mubizihire, baje bagaragiye Peter. Iwacu impundu ntizirahundura. Mubyeyi mwiza, ntawe uzajya kwa data atari njye mujyanye. Nimunkundire muca akabuki, ubundi muharire uru rukuta. Uyu munsi mwiza ucyuye igite kunyerera kera, isaha ikiri isake. Ndimo kwa Bizimana Isaie, twamwakiriye kandi twamwishimiye, ndetse twabonye. Akwiye umukobwa wacu Jeanne. Banyamuryango, mushimire iryo jambo ryiza, ko ijambo ryiza nk'iryo ndarihagurukira nkumva ndishimye. Ni nk'intore nzima, nk'imfura nziza kandi nk'inshuti yanjye. Jyewe ku giti cyanjye ndagira ngo nkukoshe. Nkoshe. Ntabwo njya kure cyangwa ngo ntinde. Damascene. Amen. Bari abasore bari hariya, bareba? Ndabareba. Ni bangahe? Batatu. Bariya bari hariya urabareba? Ndabareba. Ni bangahe? Batatu. Ubwo bose hamwe? Batandatu. Wakongeraho n'abariya? Munani. Okay, ubwo igisubizo ni icyo. Ntabwo nakwaka ibyo udafite. Ndabyemeye rwose. Kandi ntabwo nakurushya, ahubwo nawe wagira ngo wabikoze ubizi. Yewe, reka nkwereke ko nzemeye kandi mu zihari. Cyane. Urazi ko turi abatunzi. Ndabizi. Kandi ikimenyetso cy'abatunzi. Yego. Mu Kinyarwanda, reka ngushyikirize igicuba. Yego. Maze ntabwo icyo gikoreshwa urakizi. Yego. Twebwe ntabwo turabatahira. Uze kugishyikiriza abatahira, bajye batahira izo zirakobwa. Ariko Jeanne d'Arc. Se yego, no ahubwo nturebye wari wibagiwe. Nyine. Yego. Iyo ntebwe umuhoheramo. Ntabwo twebwe tudahira, ahubwo dufite abasore. Nagira ngo uwo musore wawe yerekere uwanjye uko azajya agifata ejo hatoya. Arasuka he iyo ubanza ikibumbiro? Reka turebe ko ab'i Muhanga n'Amayaga bigendana. Marangara. Atya Damascene. Twazanye ihinga ubwatsi. Yego. Akamashini nako nakagufasha gukata bwa bwatsi. Guca ubwatsi. Guca ubwatsi, zikabasha kuvumata neza. Yego. Bwacika burundu? Ntabwo bucika burundu, ahubwo urabibona yuko icyo gikoresho, ako kamashini ni akawe. Yego. Nta handi. Nta mwana nzajya ntuma? Oya, wamutuma nta kibazo, haba ku manywa, haba nijoro, iyo mashini irakora. Yego. Nayibonye. Iyo ubwatsi bumaze kuboneka, bikamushyikiriza ikibumbiro mucyakire, aha niho babasha kuzishorera. Yego. Zikaba kubwongererwa. Yego. Mubyeyi rero Japhet, ndagushimiye ku mugaragaro mu izina ry'umuryango wa Rubizi. Yego. Ya mashashi 8 arahari. Yego. Urwuri rwa Rubizi n'urwuri rwa Izayi. Yego. Ni inzuri zibangikanye. Aho niho nashakaga. Nyemerere rero abatahira bagiye kohereza umutahira wacu, ntabwo kubwira ngo ba veterineri nta kibazo inzuri zacu zifite. Yego. Maze arongore ya mashashi 8 ayerekeze mu rwuri rw'iwabo. Ku mugaragaro rero ndagukwereye amashashi 8, ndayemeye. Reka mpamagare umwe. Igira hino, igira hino, turebere ziriya nkwano. Kandi rero burya hatinda abashaka kubeshya. Reka twumve. Data rero, inka koko nk'uko babivuga turazibonye, ndetse zari zanahageze kare kuko twasanze ziri mu rwuri rwabo n'urwabo duturanye n'urw'iwacu. Inka rwose nta kibazo, ni nziza. Ibyo birahagije, Damascene. Niwe washimye. Ese muri muryango, izo nka nimuzakire. Rero Japhet. Ndakumva. Urabona mu kanya wambajije ngo babonye bari abasore, nawe urareba hariya Pierre. Hari ikindi se kandi? Yageze iwawe n'uwawe. Inkwano twazishimye. Mwazishimye. Ibintu byose twabyakiriye. Ubundi nagira ngo wicarire hariya dutarame. Nibyo. Hari ikindi kibazo se kandi? Nta kibazo mu muryango wawe, mu rugo rwawe. Yego. Ahubwo nagira ngo nkwisabire Jeanne rwose, Jeanne wa wundi Pierre aririmba. Erega uyu mugabo Yemereye akaza. Erega uyu mugabo mwa bantu mwe yajaje. Yemereye akaza nanjye nkamuramutsa. Yego. Yaba ari byiza. Damascene. Karamini. Reka mu gihe gitegereje igisubizo cyiza, reka ngusabe ube uciye bugufi, maze Jeanne uwo sabe uriya musore wanjye agende amundebere, maze nanjye nagera hano ndaguhamagara. Yeee Jeff, maze rero Umunyarwanda yaravuze ngo guhora guhata. Yego. Shingiye ku muntu waje muri uyu muryango ukanyakira neza, shingiye ku muntu wasabye umugeni amaboko mukamunyemerera, Yego. shingiye ku mwaberetse umusore wacu mukamwakira, mukamwambutsa, Yego. kandi mukamwishimira, Yego. shingiye ukuntu munyemereye Jeanne ugiye kuza mu kanya gatoya, njyewe ndizera, nitwa Ndizeye Yohani Damascene, reka ngushimire ku mugaragaro Yamaye. ko watwemereye. Mugabo ushimira icyo atarabona, mwumvira amashyi. Watwemereye umugeni, gushimira ko watwemereye umugeni kandi ukakira n'inkwano. Ariko Damascene, Amen. hari ikindi kintu umaze kubona, ufite kwizera. Wandizera. Kandi kwizera Kurarema. Kurarema. Umuntu ushimira uti ndakwizeye rwose ntuzampemukira. Niwe yishimirwa, umwana ushimiye niwe wongerwa. Kagire. Kandi yishima n'Imana yishimye. Yego. Urugurura imigisha yose ikaza. Oya, nanjye ntabwo nshaka ko icyizere cyawe ari cya kiba cya kindi ngo kiraza amasinde, ahubwo ndagira ngo urasire ku ngingo, kandi icyifuzo cyawe muri uyu muryango tugiye kugishyira mu bikorwa. Ndagushimiye. Urakoze cyane. Imana iguhe umugisha. Nawe kandi. Ingendo ni yayindi. Yego. Ntabwo muteye umugongo. Oya, ntukabikore. Twibuke Migambo, umutware w'inzovu, noneho yehembo neza mihigo, iyo ugira amarariro. Nagira ngo mukomeze mutambuke mwigere hariya. Araje mutereka amata, mususurutsa ruhimbi, nguyu nzabidahanda n'ibibera by'uruyumbu byuhirwaho n'inyambo, maze impongo zikarumanga, arimo aratambuka, arimo aratambuka. Rero ukuri uyu munsi mwiza, tambuka wegere papa, wegere umubyeyi wanjye, tambuka. Nsabe bashiki banjye kugira ngo nyamuneka yegera data, aramubwira ati: "Mubyeyi mwiza," ati "ngwa mu nda," ati "ngwa mu nkuru." Abamubwira ubugira gatatu, abimubwira ubugira kenshi, kuko muri abahanga mu kwimana amashyi muritoreza, ati: "Uyu munsi mwiza, mubyeyi mwiza." Urakoze cyane. Amahoro. Ndaranganya amaso urebe iburyo, urebe n'ibumoso, hanyuma mbone kugira icyo nkubwira. Ariko humura mwana wanjye, ntugire ubwoba, ahubwo icyo ngiye kukubwira rero Jeanne, ndagira ngo mbanze nkubaze: umusore bita Peter waba umuzi? Waba waramwumvise? Niba umuzi, ndagira ngo unyikirize uvuge uti: "Ndamuzi." Banyamuryango, ngira ngo Jeanne yumvise uko yikirije, aragira ati: "Peter ndamuzi." Jeanne rero umwana wanjye, ntabwo nibagiwe. Uturimo wajyaga unkorera, nta nubwo nibagiwe ukuntu wajyaga umbyinira. Ariko umugabo waje hano Damascene yabambye ngo arashaka Jani. Icyo tumubaje cyose ngo arashaka Jani, ndetse yazanye inkwano. Kandi ba nyogosenge na ba nyoko wanyu twazakiriye, urumva? Rero Jani, ntabwo ari ukukwanga, nta nubwo ari ukugutanga, ntabwo uri umugome, ariko umuryango wacu twemeye kukurekura kugira ngo uve aho wavutse kandi ujye aho wakunzwe, usange inshuti yawe Peter, sibyo? Rero ntugire ikibazo, tuzagusura. Kandi erega buriya na mama wawe niko byagenze. Genda wungure umuryango. Urakoze, Jani. Ndagira ngo sabe Damascene. Damascene, ese wakwigiye hino kugira ngo Jani wamye uvuga, Jani wakuvugishije menshi, nagira ngo wigire hino muguhe, maze nawe umushyikirize umusore wawe Peter. Suhuza umusaza, ubwo nturekure kandi. Nyiramushenge, Kristo ashimwe. Jane rero, umuryango uragukunda. Ntagutangarize ku mugaragaro yuko ni wowe twe dutegereje mu muryango. Uyu muryango wose urujujwe pe! Amashyi menshi cyane, mwongere amashyi ndetse n'impundu. Ni wowe wari utegereje mu muryango, kandi tuzagukunda, tuzagukundwakaza, kandi umuryango wawe uwugereye tuzakomereza. Waraje munyurarembo we, waraje yoga heka we, yaje umwiza warihoye, yewe aberewe no gucunda amata, yewe aberewe no gutereka, yaje umwiza warihoye. Yewe yanze guca ibikari we, yewe yanaherekejwe n'umuryango, yaje umwiza wariboye, yaje nyamuseka zigashoka we, kandi yanga zikarumanga we, yaje umwiza wariboye. Yewe yaje uwariboye we, yewe uwariboye inda n'umugongo, yaje umwiza wariboye. Yewe yaje ikibasumba we, ubasumbya n'igihagararo, yaje umwiza wariboye. Yewe yakowe indangamirwa y'ingondo, yewe gitare gitebeje umukondo, yaje umwiza wariboye. Siyoni yihazaba n'umuhondo, abakecuru ikabahaza amasimbo we, yaje umwiza wariboye. Yewe iyo nkuwayinyoye we, ntawumurusha gutera neza, yaje umwiza wariboye. Abareba nk'inyambo we, yewe inyana iri mu ruhongore, yaje umwiza wariboye. Yewe yaje uw'Imana yasize, yewe yaje uw'iminwa y'inziga, yaje umwiza wariboye. mu muryango. Yewe natwe turishimye we, yaje umwiza wariboye. Yewe natwe turishimye we, araje umwiza wariboye. Irukaga n'abakuka n'urukero ntabazazira uvusha mu ndurundu, intwari zagize imbere n'imanza ruzigatengera batungane ko tuma kugeza ku mukono nkikisha umuvumba nawe nkoze. Ariko rero musore usobetse ubutwara amaboko ya rugangaza, uramenya umwari umwana wa nyoko bukwe ntazarire ngo ahogore. Uramumenyera inkanda ikannye neza, uramumenyera ishabu rimukwiye, uramumenyera ikimuriza ntahogore, kandi uramumenyera impamvu y'impano wahawe aho ntundondogoze sinarozwa bakuru bo baranyura. Ehe, umva umva, ehe umva. Araje uwimana yampaye. Iteze iryama, iteze iryaye, yateze iryaye imutora ye, yateze iryama. Wumva abashumba bazivuye amazina ye. Ishi inyubahiro y'igikaka, ruhare rwashema imfura zishengerera. Ikizigenza yanze guturana n'abatindi, barwaza bwakingwa zabagabira iko yabahaye garubunduka, byabateye kuririmba simugomwa ya nkerabigwi. Girinka munyarwanda, komeza ibirindi, mfura nawe wagabanye, uwakugabiye ntukamukamire mu cyitoze. Basaza basangirangendo, rero tugarutse mu ngamba, turabatahira b'inka za data, tuzivuga amazina mu Kinyarwanda kitagira donc na première soir naje iwanyu. Oya, kirazira tuzivuga amazina mu Kinyarwanda kandi ntabwo tuzivuga amazina nka ba bandi b'Inyamirambo bazivuga bajunditse kurushete, kirazira. Kutibanza rero bitera amazinda. Ndi manzi iya Rutikana wa Bugusu wa Myasiro, Myasiro ya Mideni, nderetikura ndirwanamiza, ndisatisatura amabuye, ndi nkubihindira mu gicu, ndi nyamuca ahakomeye, nyamuca mu buriro kaje neza ndakiza. Ndi umuhungu, ndi intara mu manzi, imana zajengera mu misango, ndi udatinya mu butwari, ndisanga ndi udatinya rugarika inzu z'ababisha bateranye umugabo, urugamba ruri mu mahinga nisha ababisha, nahurujwe na Gisakate na Bwana cyangwa n'Inkongoro bayishinga natabaye abanzi barasubira, intsinzi ntiteshwe kuba yanjye izina natorewe nabi, ishimwa manzi itabara. Reka rero twibwire, hanyuma banzike kugira amazina. Yaruti ruziga umugabo rwanzunga ya Runihura, yitwaza Ruzindazi na Rutagayibaye ku Rukara, rutwara ibungukiye Dawuri mu ijuri ya Rukungaha. Nkumbuye inyagaruzi, niyo mageragere yogeye inka mpagaze amazi akazayigera mu na Rutagenda mu Kinywa kinyesha inyana zinkesha zihunga Ababirigi muri cya cyago cya Rumano, kabwiriza iwanyu wa. Kabanye nawe ndatirwa abahisi, irakandagira ibitare bigatutubika, bigatengura imisozi, ibibaya bikabihinga, abari ku ruhimbi bagasasa amabero bati: "Mubera birori ngiyi irajuga ibyatsi bikururutswa." Iyo Muremba wa mugabo we Ruti batinya yera umubiri, imbe cyamamara cy'abahizi icyo mpera abantu umuhondo, imbe mbyeyi yanjye ureko wikwisha amaraba, imbe mpunga ya Rudahunga n'umuheto kunda utebuke mwiza ya Binama. Baraye bambarira bambeshyera ngo ndugira ahanda, narayigenza sinananirwa, nta n'agahwa kica umugenzi n'abasanze kirakirinye. Nkumbuye urwirungu rw'amabere maremare, umusore wa Runyoyo asa na Kirimanzira cyose, amakambi inkindi itaramushenguye na Rutagenda mu Kimena kinkesha inyana zinkesha zihunga Ababirigi muri cya cyago cya Rumano, byutera icyo witegereje, abungeri b'inka bashushanya umuyonga nyenyenyenyenye. Maze mushumbu nkundire ndatinde kukuye indenga baganitse izigira amabere atunga abashumba ku ishyamba, bajye mu basiganiye kugemura barashya nkunda udatunze yatutse iwacu ngo ntizamukamira, imaze ndamureba umujinya urambamba, ndamugaya intumba mu gitondo cy'umutura ku rugi ngo dondori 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 dondori, intego icumu ngo nimba n'umwanzi yanzindukiye wangeri urarata izihe wamutahira we. Kandi uwami inka yanjyana, uwami inka yanjyana, uwami inka yanjyana ye, intwari nyantwari yaraye igeze ku Rutsirike na Nyamiyaga, isanga amazi yaho ari uruhongorome kandi ari urushyuhi, ntiyayinyura kandi ntiyayigera mu nda. Intwari irakomeza iragenda, isanga umugore Nyirankwavu abagara ibishyimbo, igira ngo ni ihene zone imigondoro. Dutera icyo witegereza, bungeri b'inka bashushanya umuyoho. Nkumbuye urwirungu rw'amabere maremare, umusore warunyoye asa na Kirima Nzira, yazema kandi inkindi itaramushenkereye. Arambwira turaturebera kerera abana imyumbati yabaraje ku nkeke. Ndamubwira nti za data n'urweso rwaburiye mu batindi, ruboneka mu batahira. Iburyo nkunda inka nkazibarusha, icyo nzikundira zirimo indekwe nyambo, indekwe nyambo data yayigabanya ibushi n'abashakamba bashi bayibonye bati inka yaryoha ku mushito. Inkange ndabareba umujinya urambamba, ndababwira nti inka ntiyaryoha ku mushito, ahubwo yaryoshya ikibagiza niko kuyita musumba. Ndagiye ndi nk'aho isonga idasiganira inzira n'abaswa, ikagira isumbya imihigo zose, ikaba mu nziza z'igisagara, ikaba mu nziza bizi ireba umugambi wo gutabara. Nanjye mbonye ari ribagiza, niko kwita rusumbamitwe. Yageze Ikigoma na Muyange baratarama, igeze Rwabicuma na Mpanga bavuza impundu, yo ku Gasoro na Mutende barayishoza ibihabonye. Umushumba w'Inyarubuga imutikura iryo mu gihumbi, musigaho ngaho. Bazirima guhira amacumu y'indekwe, inkuba zese mu nduru rwa ndirima ya Rusakiza, ngo ni isati isumba ingeyo zirwuye, iyo ni iya Rusendekeza mvuga ngo zikabana na Rutimba. Icyo giterane cy'amakuba, indamutse yazigize intwari, zikomeza umugambi ngo bagushokere ibigenda umurumango w'urugero. Iyo yogeye mu rugero ngo ikaratwa mu ngoro, ngo ni amariza ya Musinga yakarangirira irembo rikabyara impeta, impundu zikaba urwunge urwa Rwizihira, ngo bakarangamira ingeri n'inkurira kwameza mubyeyi. Mubyeyi rero, mubyeyi kandi ubikwiye, unyemerere wakire ino nkuyu, nsubire mu nka, ndumva zinyabirira mu mutima, nazo ziba zinkeneye. Ampaye agasa n'amazi zishoka. Ariko rero kandi ibitugu byamenyereye guheka imitavu ntabwo bizikorera inzoga. Kirazira, burya. Mufite abo mutuma kandi bikemera, ubwo ndaba ngeze mu byicaro byanjye, ubwo ngubwo ubwo baramenya icyo gukora. Rero unyemerere nanjye nkugeze kwa data, hanyuma nawe akumenye. Urakoze furaya data, mushyikirize inkuyo yiwe, si urwiri nka rumwe abo basigaye bazihanaguza, dore ni inkuyo yiwe. Sindi bukubwira ibyo nabonyemo ngiye kuyica, sinkubwira ko nabonyemo umuhururu utumye wahurura abakobwa bacu bakabara nk'uko uyu munsi wacu mwamujyanye. Mubyeyi, ndabona mufite n'uruhanga rw'uruhehemure. Urakoze data, urakoze data, zijye zirisha. Burya ibyaha tugira ni bibiri: konisha no gutukana. Ntitukibikora, sindi bwishongore, sinakwishongora iwacu. Nagushyikirije inkuyo yiwe, umbwirire, unkundire mbwire data ko izo naje ndongoye nazigejejeyo. Mutahira mwiza, urankundira? Yego, ndagukundira rwose. Bajya nabo bambanye impamba arabajarambura muri meretse ikomeye ryamura inzovu ziwukubyeho rwema rw'inyamibwa urarangiye, rw'ikirangirire bawubonye batawukubyeho amakinga, bawuhaye uw'inkotanyi cyane ngo batazagira icyo avugaho ku cyero cya Muramba. Mukangaza huru ry'ingabo ngo zigendera mu isoko, njye nsanzwe ndisiga nkaba imanzi idatekereza uwo twatabaranye. Unkundire mbana. Ubwo ningerayo ndakora umuti iwacu. Nirutagwabiza iminega, inkuba zesa mu bihugu rwa mugabo nyirigira imbizi isanga amaze ngoma hino umugabo w'uruyumba ikisesura imbibi, ikaba mu mariza y'impeta, igasa n'igihugu rwami, ikitwa nyirazo rwose, akaba ariyo bari ingeri impinga zambariramo nta nyamusozi hagera, ziba ziteretse inyabibwa zakubuye imanza abaharanye amarere yo. Kurata izamuje za mwene Rukaka basanze zigaramye, baziguruka amahembe yabageze i Nyarubuye. Inaha bararera guhera, inaha batahije inkuba. Inyambo baragiraga nibwo bazitanze, bagira inkuba nyirazikundire ko batura. Saha ibiganiro za nkuba z'umurambi naho zirahagurutse, ndumva isura. Izitwa ingeri zimwe mu mwami arazihamagara, zirajya kwambara inkuba. Ndeba amasho y'urukara akabona inzira akiriramo ingoro y'umwoga byane. Mubyeyi kandi mubyeyi ubikwiye, data unyemerere uhorere muri uru ruhanga rw'uruhehemure. Urabizi ko iwawe nta cyaha amagira usibye icyo konesha, kandi nyine mbagira ngo tuzishakire umukamo. Murakoze cyane. Bagira ngo duhuze ibiganza dushima abatahira bacu bavuze amazina y'Imana. Imana ibahe umugisha cyane. Urakoze cyane, mutahira wacu. Nimumureke agende, rubanda rugira yabo we. Nimumurebe aragiye. Nimumurebe aragiye. Nimumurebe Girinka munyarwanda, komeza ibirindi, mfura nawe wagabanye, uwakugabiye ntukamukamire, mukitoze kirazira kikaziririzwa, utarayikamisha wugurura amarembo aho bukeraga, rubundukira hataha. Tariki ni Ni byiza cyane. Twebwe rero twagira umugisha wo kuboneka aha ngaha, turabashimiye kandi dushimiye n'Imana kubw'ibirori byiza no ku buryo mwatwakiriye rwose. Imana ibahe umugisha. Amena. Maze rero nyakubahwa Japhet, nkundira ngusabe n'ubundi uguhara guhata. Wampaye ntumpa rimwe, ntusabire unyemerere icyicaro cyiza kikurwamo n'umwana uzi ubwenge, njye kuvuga amagenzi, mvuge uko nabasanze, kandi nkomeze ngusaba ugende umpakirwe kuri abo babyeyi, kuri ba nyirasenge, bambwiriye rwose ati Jeanne d'Arc nk'uko wamutanze, umuryango wa Aloys witeguye ko mwamuduhekera ku itariki ya 1 Gashyantare umwaka w'2020-20. Nk'uko rero data yantoje, ntawe ujya mu muryango, ntabwo nagutuma imbere y'ababyeyi ngo ugende ni hoho. Gende bambwiriye mumese imigara, mukanishe izo nkanda, maze muzaduhekere kuri iyo tariki. Iki ni ikizere kumushyikirije kuri iyo tariki, aho imfura zihuriye ntizihuriye, kandi ibyo nagusabye byose nta na kimwe wanyimye. Yego Damascene. Ndagushimiye rero ku mugaragaro. Urakoze cyane. Iki kizere. Urakoze cyane. Murakoze. Nanjye ndagushimye, kandi sinyobewe ko ukeneye kugeza ubutumwa ku bagutumye, kandi ukomeje ugira uti nyamuna komeza mpakirwe ba nyirasenge, ba nyina wabo, ndetse uti ntuvuge n'umunwa musa, ahubwo uti ubashyikirize ubu butumwa. Damascene rero. Reka ba nyirasenge ndabona bahari, mbegere. Ikikubwira ko ba nyirasenge babyemeye urabwirwa n'amashyi n'impundu, ubwo nubyumva nawe uvuga uti ibintu biratunganye. Maze rero bamwe ba nyirasenge Damascene aragira ati nimubyemera ndabimenye, kandi namwe mu muco wacu ndagira ngo niba mubyemeye koko muzamure impundu n'amashyi Damascene abyumva. Bravo. Uti kuri iyi tariki ya mbere ndasaba ngo mumpekere. Bigaragara yuko urimo uvuga uti ndasezera, ibi birori tube tubicukirije aha, ariko nagira ngo wigire hino. Ntabwo uyu muryango ndetse n'ibitaramo byiza twagiranye ntabwo natuma ugenda ntagwaye agashinguracumu. Nagira ngo nsabe babikorezi bawe ubigize hino, ntabwo nahangara kuvuga ngo ugende wikoreye, maze bakwegere. Ese wampaye byacu ko tubana neza, kandi n'ubundi bwoko duhata, ubundi wampaye uwo muherekeza akamperekeza tukijyana mu muryango wacu. Ega nawe subizi se umaze kumenyera. Oya, si ugukumenyera, ahubwo tubana neza. Ariko ntacyo, icyo cyifuzo cyawe reka nacyo ncyemere. Erega reka nkubwire. Yego. Nahari iwacu, ntugire ngo natwe dufite imisigati. Kandi imisigati y'iwacu ntabwo ari intoki, nazo igeze aho gukongora. Urakongora. Ntugire ikibazo nuko tugira. Reka noneho naze. Tambuka sha, tambuka, maze yaje. Inzira urayizi. Nyagora ku ngoma, turagushimiye, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turagushimye ko wabanye natwe kuva iyi gahunda yatangira mu bitekerezo ikagera aho ishyirwa mu bikorwa. Inama umuntu yigira ngo niwe nyirayo wenyine, ariko mu gisubizo cy'ururimi rwe gituruka ku Uwiteka. Amina. Ndagushimira ko byose ari wowe ubikoze. Amina. Ndagushimira ko ukomeje kudushyigikira Amina. muri ibi birori by'abana bacu. Amina. Ndagushimira rero ibiganiro byose byiza byabereye hano. Uha umugisha aba bantu bose bagize uruhare muri ibi birori, uha umugisha abana bacu bagiye gusezerana. Aho tugiye dukomeje urugendo twerekeza hariya ku rusengero, ukomeze kugendana natwe, uturinde hatagira kirogoya yose yaba muri ibi birori. Hanyuma rero ku musozo turaza kongera dushima izina ryawe, icyubahiro gikomeze kukugarukira. Tubyambaje twizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Asoje agira ati ibi bityo nagira ngo mbasabe mwongere mukomere Imana yacu amashyi. Ntabwo twahuriye aha ngaha kubw'ikimanuka, ahubwo nuko ari gahunda ihashye. Abo rero ni abifuje gusezerana imbere y'amategeko, nibo baduteranyirije aha ngaha. Twagira ngo tubashimire, tubashimira kubera ko bahisemo kubana mu buryo bwemewe n'amategeko. Ni byiza kuko ni byiza kuri bo, bikaba byiza ku miryango yabo, bikazaba na byiza ku bazabakomokaho, yemwe n'umuryango nyarwanda muri rusange, kuko nicyo cyifuzwa n'amategeko kugira ngo habeho umuryango ubana mu buryo bufite umurongo uhamye kandi hakurikijwe amategeko. Ngaha hari ibindi muba mwararangije muza aha ngaha mugira ngo nari ngiye kuvuga ngo tubihe umugisha, kandi ntabwo ndi padiri cyangwa pasiteri, ariko ni ukugira ngo tubigeze aho bigomba kugera, bigire imizi ihamye. Rero mbere y'amategeko tubitse amategeko ategeka, asaba kugira ngo umuryango wemerwe. k'umugabo n'umugore. Turaganira kandi tuganira ku bijyanye n'icyo n'inshingano nshyashya muba mugiye kujyamo muba mwiyemeje. Ikindi ni ibijyanye n'imikoreshereze y'umutungo. Ibindi tuganira ni ibijyanye n'ibibujijwe cyangwa se ibibangamira isezerano nyirizina. Cya mbere, amategeko nsaba nuko abantu bagomba kuba bafite imyaka ya ngombwa. Mugihe ufite imyaka ingana. Icya kabiri, amategeko wasanga nitugera ku gisandara cya gatatu haruguru nibwo ngaruye abantu bitewe n'amarangamutima yabo, hari abashobora kwifuza kubana batarebye ku masaha. Ntabwo rero nanone ushobora gusezeranya umugabo n'umugabo cyangwa se ngo dusezeranye umukobwa n'umukobwa, n'ubabona arabona ko bidahuje. Ariko tubibutsa ko ibyo ngibyo, kuko izi nyigisho ni mwebwe muzifata, kuko ni mwebwe zigenewe, ariko bariya b'inyuma ntabwo bapfutse amatwi, sibyo? Kandi izi nyigisho zibera mwebwe, ariko n'abandi bazaze. Tubibutsa rero ko icyo ngicyo ari ikizira. Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ntabwo ribyemera, ntabwo kandi twemera ubuharike. Umugabo ushobora gushaka abakobwa cyangwa abagore barenze umwe, cyangwa se umukobwa ushobora gushaka abagabo barenze umwe, ibyo ni bibi, kirazira kikanaziririzwa. Se kubona azanye ari umwe urabimbwira ngo bigende bite? Yagira ngo ejo utazacika, sibyo Samuel? Samuel n'uwo Gabriel, sibyo? Utazabona undi mukobwa, ariko nuriya yaba umugore wanjye tu, ukabona uti nuriya yaba umugore wanjye. Ukaba agiye kugura telefone mu iduka muri publicité, ageze asanga zose ni nziza, n'iyi ndayigura, n'iyi ndayigura, n'iyi ndayigura, byarangiye niyo yararanguye iduka ntabwo ubizi. Hari abagore rero bateye batyo, abo ni abakobwa bose akumva ubwo byarangiye ni uwo nguwo wazana. Ariko n'abakobwa ntabwo ari shyashya, hari uwumva yazana umugabo ejo akatuzanira undi, ibyo ubwo byarangiye. Rero ni ngombwa ko abantu babiha agaciro, kumva ko uwashatse ari uwe, ejo hatazabaho ugutandukira. Ikindi, gushyingirwa kwemewe no kurembera umwansi w'irangamimerere, abikorera kandi nawe mu ruhame rwa benshi. Niyo mpamvu tubaranga tugashyiramo ya minsi yagenwe n'itegeko, kugira ngo kwa gushyingirwa kuzabe kujuje ibyangombwa, ariko nanone bizere ko rya sezerano ari nta makemwa. Abyo nshuti bavandimwe rero mwaje mwerekeje umuryango twavuze, twarebye dusanga barabyujuje, niyo mpamvu twabaranze kugira ngo tubashyingire. Iyo mubyujuje turabashyingira. Gushyingirwa, gusezerana bikwinjiza mu kindi cyiciro kitari icyo ufite cyangwa utari icyo wari urimo. Jeanne d'Arc ni uwe. Ivo Tere, undi utari hano ugire va wigeze ihangane ndaje. Aha ubonaga rwose mboneye nako Tereza. Rero reka baremeraho Tereza, sibyo? Birakunda ugaruke hirya naho mbwira rero byinshi ni byinshi. Hanyuma se ikintu kiri buhinduke ni uko nditwa umugore nawe yitwa umugabo. Gukomera amashyi rwose. Witwa umugore ko ntabwo uri umugore wanjye, Ntabwo uri umugore w'uriya w'uwo mugabo, ntabwo uri umugore wangarukiye. Uritwa umugore wawe. Papita. Bapita ni benshi. Ndaba umugore wa Ntirenganya Jean Pierre. Ni ikintu gikomeye cyane, ikintu gikomeye cyane. Imikoreshereze y'umutungo ku bashakanye ni uburyo butatu. Ubwa mbere ni ivangamutungo rusange, ni amasezerano abashyingiranwa bagirana bakumvikana gushyiramo umutungo wabo wose, ibyimukanwa, ibitimukanwa, imyenda cyangwa amadeni umwe mu bashakanye yaba afite, bakabihuriza hamwe kugira ngo bibe remezo ry'umutungo wayo. Ubwa kabiri ni ivangamutungo w'umuhaha, ni amasezerano abashyingiranwa bagirana bakumvikana gushyira hamwe umutungo wabo kuva umunsi babaniyeho, n'uwo muzunguka muri kumwe, uwo muzaha muri kumwe, uwo wari ufite ukawukoresha uko ubyumva, ariko muzunguka ejo. Uburyo bwa gatatu ni ivanguramutungo risesuye, ni amasezerano abashyingiranwa bagirana bakumvikana gutunga urugo rwabo hakurikijwe ubushobozi bwa buri umwe mu bashakanye. Buri wese agumana ukwikenura, ukwikenuza, kugaba no gutanga umutungo we uko abyumva. Nagira ngo mbaze abageni bacu rero, ari ivangamutungo rusange, ivangamutungo w'umuhahano n'ivanguramutungo, mwahisemo kuzakoresha ubuhe buryo? Ngarukiye Seriveri. Ivangamutungo rusange. Twahisemo ivangamutungo rusange. Iki? Ivangamutungo rusange. Urakoze cyane. Hanyuma Kamayirese Samuel n'Uwitonze Joel, ni ibintu biba bimaze igihe byarateguwe, ndetse buri wese mu bari aha ngaha yifuza uyu munsi. Rero ubu bigeze aho bigeze, ibyo mwifuje igihe ntazi, mwaka umwe, abamaze 3, abamaze 5, igihe cyageze. Ikigiye gukurikiraho nicyo kigiye kujistifya cyangwa kugaragaza amarangamutima mwagize, sibyo? Nyuma y'aha ngaha hakurikiraho kubana. Nk'uko twabibonye, kubana nyine nibyo biheruka ku biba byarabanjije byose umuhungu cyangwa se umukobwa wifuza kujya gute gushinga urugo. Muragiye murabaye. Hashobora kuba ibihe mutari mwiteguye, yaba ku mukobwa yaba ku muhungu. Niyo mpamvu tubabwira za kirazira, si ngombwa ko tujya muri byinshi cyane, ni ibibujijwe cyangwa se ibyabangamira iri sezerano. Ni ngombwa rero ko tubabwira ko icyo gihe nacyo kigiye kibaho. Tubabwira ko mugiye kwiga, mwese mwabonye buruse, mwakuse, wabonye buruse yo gushinga urugo. Wabonye buruse yo gushinga urugo ntabwo ajya asubira inyuma. Oya, ntabwo ajya asubira inyuma. Wowe wabaye umugabo, uba wabaye umugabo. Iyo utabaye umugabo, ushobora kongera kuba umusiribateri. Reka da, byabaye, sibyo Nadine? Ngo byarangiye. Ni ikintu gikomeye cyane mu muryango nyarwanda, ndetse no mu muryango nyarwanda n'ahandi hose. Uwubatse kera cyaraziraga gusenya, bikazira bishingiye ku muco. Umukobwa wabaga yananiwe n'urugo bavugaga mu kinadini, umuco ujyanye n'umuco w'abanyarwanda. Ahubwo icyo niba nituyimenya Icyo bizakora, bizongeza vitesse mu kugusenyera rwawe. Icyo ari cyo bizakora. Inenge yo mwashakanye rero aba ari iyawe, ni iyawe y'ibiki. Yego, nanone tujya tubona ko hari izihanganirwa n'izitihanganirwa, ariko twebwe aha ngaha ntabwo nakubwira ngo hari izitihanganirwa, zose uzazihanganira kuko nicyo wahisemo. Ubwo rero hari ibyo mutamenye, ubu mugiye kumenya mugiye kubana. Iryo ni ryo shuri nababwiraga. So mugomba kugenda mukaryiga kandi ntimuritsinde, harangiza mubonye amanota yose 100%, nibwo tuzavuga ngo runaka afite urugo rwiza. Abanyarwanda baravuga ngo ntazibanza kumana amahembe. Ikintu cya mbere gikomeye, ibijyanye n'ibiba mu mwebwe, umuco, imyitwarire, ingeso, abo mwarambagizanyije mutabanye cyangwa se n'abandi bafite imico, ushobora gusanga uwo washatse afite imico imeze nk'iy'umwe wabenze cyangwa wakubenze. So kubera ko wamugejeje mu rugo cyangwa yakugejeje mu rugo, ubwo iyo ni ingeso murayisanzwe. Ntiwibeshye igasohoka, ubwo byatangiye kuba gutambamira rya sezerano mugiye gukora. Amahitamo yawe ni ayo. Urugo rero rwubakwa n'abantu babiri, abandi tuza kunganira, ariko ntawe ushobora kuza kunganira ibyo mwebwe mutemeranya. Aha twe turavuga ngo ubundi urupfu ni rwagombye kuba rutandukanye abashakanye, rwakagombye, ariko siko bimeze. Impamvu ya kabiri ishobora gutandukanya abashakanye ni ibyo maze kubabwira. Turavuga ngo ubuhemu bukozwe n'umuntu mu bashakanye bishobora kuba impamvu cyangwa intandaro yo gutandukana. Ubwo buhemu rero buri ukwinshi, hari ugucana inyuma gufite ibimenyetso, hari ibikorwa by'urukozasoni, hari uguhoza ku nkeke uwo mwashakanye, n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Kuba bitakunyuze, ibyo rero ça fait d'un individu à l'autre, bishobora guhinduka. Ibinshimisha iwanjye ushobora gusanga ari ntacyo bikubwiye, ibirakaza umugore wawe ushobora gusanga atari iby'undi. Uko niko kuri. Rero mwe mugiye kubana, ni mugomba kumenya ibibashimishije n'ibibabangamiye. Ibyo rero muzahura nabyo. Umugore yabona umugabo ufite uko abibona, ariko turangiza tubabwira ngo kumvikana hagati y'umugabo n'umugore, ikiganiro. Umugore n'umugabo bataganira, abagabo benshi tuzi kubivuga tubaryoshya ryoshya mwa bakobwa mwe n'abagore mwe, ariko wapi. Ikiganiro ni ikiganiro. Hari abo baza buriya amotari kuganira n'umugore wawe ryari warya n'iryari, agatangira kubitekereza, kwezi kurashira. Ntabwo abagore dushaka, ntabwo ari amavazi tuba tuje gutereka mu rugo, nta nubwo ari bashiki bacu. Oya, nase ni musaza wawe watunganyije ugatera ku meza badahari, yaje ntacyo bikubwiye, ntacyo byaba bikubwiye, keretse arwaye nibwo nk'umuvandimwe, ntacyo bikubwiye, biri hariya. Umugore yatashye nawe araje, umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu, nta urabona ibyo akora, urabona atari yareze, nta afite ikibazo, ntabwo ukimubajije, ntabwo mubiganiriyeho. Nta mugabo ushobora kujya mu nzu ngo aryame umunsi wa mbere wa kabiri afite umugore waje agasanga yarakaye. Ikibazo cya mbere utawibaza byagenze bite? Usanga yitewe n'umukozi, usanga yitewe n'ibyo amubwiye kuri telefone. Hari abagore bazi kubika umujinya, ukamutelefona mukavugana, yarangiza ababwira nabi agahita aha. Tujye tubyakira, ntabwo ari ibanga. Gusumba umugabo n'umugore ngo bapfuye telefone, byagenze bite se? Tubona umugore ararize ati yambwiye nabi ndi mu bantu kandi nashyizeho pariyeri ngaho, ati rubanda baranyose. Ati twari turi mu kazi, ati tugiye muri pause, ati hanyuma ati numvaga ntameze neza, sinyabakora rero turangije umbwira nabi. Ati ubu abantu dukorana bose, none se washyira umugabo muri haut-parleur ngo bigende bite? Wabimubwiye? Icyo kibazo wagikemura Nadi? Wagikemura? Kiragoye kukiranoroshye nanone. Ntimujye gushakira impamvu rero ahandi, impamvu ingana ururo mu ngo, impamvu ingana ururo. Hari abo tujya dukemura aha ngaha, naho nigeze kwakira ngo byagenze gutya, umugore yamaze iminsi 3 atavuga, umugabo atari ko, ati bimeze bite? Cya kiganiro, umugore nawe aranga rwikirayo umunsi wa mbere, wa kabiri, tuzi n'ibindi. Umugabo abaza ati rero nimba ari uko wiyemeje kuba, nimba ari uko wiyemeje kuba, umugabo ahita arakara ajya mu cyumba cye, ati afazari tujye tuza tugere aha ngaha, ati umunsi uzumva ushaka kumvugisha uzaze. Hari abantu bazi kwika umujinya, impamvu yabaye telefone. Hanyuma haciye iminsi 2, umugore akora irindi kosa, amuregera undi muntu, ati umugabo uzi ko yavuye yamuhebye agiye mu kindi cyumba, ariko yari umuntu inshuti yabo, ntamenya ibanga ry'urugo, si yanenge. Hanyuma undi araza ati se nakubwira aho byavuye. Umugabo yumvaga nta kibazo na kimwe afite mu mutima we, atungurwa n'uko ikibazo cyabaye ngo telefone yamuhamagaye ku munsi ntazi, ikibazo kiba kiramubaza, ati se ko waje aha ngaha, ati kutabimbwe ntabwo nari nzi kuri haut-parleur. Icyo kiba ikibazo babihuza, ariko nta na rimwe ari umugabo yigeze abigiramo uruhare n'umugore yigeze abigiramo uruhare, kuko bose nta wabiteguye. Ibyo nibyo biba ku bantu, impamvu ingana uruhu. Birashoboka ko ushobora gushwana n'uwo mwashakanye mupfuye telefone, mushobora gupfa inshuti zibagenderera, mushobora gupfa abaturanyi, mushobora gupfa inshuti zawe, ibyo byose mu muryango birashyira. Ikiriho rero ni uko iyo hari ikitanoze mu rugo mugomba kukinogesha ikiganiro. Ntabwo ndi bukubwire ngo uzagane n'umugore wawe inshuro zingahe, inshuro zingahe, biterwa n'akazi ukora, biterwa nawe. Igikuru ya myaka ya ngombwa murayifite, muzi kwitekerezaho, ntawe unaniwe gutandukanya ikibi n'ikiza. Rero kana ku musozo, urugo rwubakwa n'abantu babiri, aho muzashaka ko ruzajya niho ruzajya. Nabifuriza rero kuzarangwa n'urukundo nk'uko mujya kuza aha mwabisezeranye, hanyuma mukajya inama, uko bajya inama Imana irabasanga. Murakoze cyane. Njyewe Ntirenganya Jean Pierre, maze kumva icyo amategeko ateganya ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko we Uwiragiye Jeanne d'Arc umbera umugore, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Yewe Uwiragiye Jeanne d'Arc, maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Ntirenganya Jean Pierre umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. I used to cry myself to sleep at night, but that was all before he came. I thought love had to hurt to Yewe Ruhango baba umwanditsi w'irangamimerere Umurenge wa Nyamabuye, maze kumva amasezerano Ntirenganya Jean Pierre n'Uwiragiye Jeanne d'Arc bagiranye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, nshingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko, nemeje ko kuva ubu Ntirenganya Jean Pierre n'Uwiragiye Jeanne d'Arc bashyingiranywe nk'uko amategeko abiteganya. Mbashimire, nshimire abageni bacu, mbifuje kuzagira urugo rwiza. Namwe kandi mwaberekeje mwese mugire umugoroba mwiza, murakoze. Just an ordinary day started out the same old way. Then I looked into your eyes and knew today would be a first for me. The day I fall in love. On the day I fall in love, sky will be a perfect blue, and I'll give my heart forevermore to someone who is just like you. The day I fall in love. People all say love is wonderful. That the bells will ring, the birds will sing, the skies will open. I wonder where's that great big symphony. Roll over Beethoven, won't you play with me? And I'll never promise to be true to anyone unless it's you. Unless it's you, the day I fall in love. People all say love is wonderful. Love is wonderful. And the bells will ring, the birds will sing, and skies will open. I wonder where's that great big symphony. I'll be your Beethoven. Roll over Beethoven. Come and play with me. Just an ordinary day started out the same old way. Then I looked into your eyes and knew. Dushimiye ko umugira neza, dushimiye ko ukora imirimo n'ibitangaza, ukakurinda atari uko dukiranuka, izina ryawe nihimbazwe. Turagushimiye rero ko tugeze hano muri uru rugo rwa Mugayo, ariwe mubyeyi wa Jean Pierre, ibyo umaze gukora hariya i Nyamabuye mu murenge, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Agiye kuvuga ijambo hano, ndetse Nyagasani, hari byinshi byateguwe hano muri uru rugo, hari ibyo kurya, hari ibyo kunywa, ibyo byose turakwinjiza kugira ngo ugezweho umugisha. Kandi Nyagasani, mu izina rya Yesu, twirukanye imyuka mibi yose, kirogoya yose yarogoya ibi birori bikurweho, byose bikorwe mu izina rya Yesu, amen. Turirimbe by'Imana ikora. Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi ni uko Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora, ariko. byose, ariko nzi ko nzabimenya. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari twambikiye ngo kugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Nicyo wambikiye ngo kugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Badusuhuza nabo bakaturamutsa, twongere Imana amashyi. Bita Jeanne d'Arc ni umunsi mubyarira ku mwitabire itorero, turahari, Imana irahari, inshuti, imiryango, abavandimwe, mwungure rero bana bacu. Turashima Imana turi kumwe rero na nyir'urugo muzehe wacu, turi bumwakire, ahaguruka dusuhuze nawe, aratwereka umuryango uri hano n'abandi bantu. Mu kanya turarya tunanywe, ubukwe ni ukurya no kunywa, sibyo? Ibiryo birahari, ibyo kunywa birahari, kandi Yesu aho yabaye mu bukwe bw'i Kana Galilaya, turagumiza tumubwire ngo habuze ibyo kunywa kubera ko ubwo bukwe Yesu bari bawumuraritsemo, ariko ngo ibintu mu kanya gatoya babona amazi yahinduye divayi. Bita ubu bukwe bwa Jeanne d'Arc, Yesu aburimo, nta bintu bigomba kuburamo, ibintu byose mwishime. Nabonaga mushiki wacu atubwira ngo nimwishime, nimuseke. Burya hari impamvu ituma museka. Ubundi ahantu Yesu ari abantu baranezerwa, ni ikimenyetso cya mbere. Kandi ahantu Yesu ari haba hari amahoro, haba hari sécurité, haba hari umutekano. Buriya nta basirikare tugomba na polisi ntaki, igisirikare cy'ijuru kirahagije. Ahantu Yesu ari rero haba hari n'umutekano, niyo mpamvu tuba twishimye. Ahantu Yesu ari haba hari amahoro, Yesu ni umwami w'amahoro. Ahantu Yesu ari. Nshimye Imana, nezerewe Imana mu mutima wanjye ko Imana yatugiriye neza. Imana nishimwe. Buriya impamvu nshimye Imana ni uko iki gikorwa cy'umurenge cyari cyabanje kudakunda, ariko ku munota usa nk'uwa nyuma twumva birakunda. Gusa Imana ntiyakoze neza, muhereze icyubahiro iyo Mana yakoze neza. Barambye ngo ndeka abashyitsi, buriya abashyitsi bakuru ba mbere b'imena ni bariya muri murengere mucuruza aba bantu bari aha ngaha, kuko nibo baduteranya. Yesu arabumvira. Nicyo twashakaga. Bo abandi bashyitsi dufite bakuru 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 pe, ba marishari muri makeya aba ngaba. Uko muri batatu basiye kombata, aba ngaba uko ari batatu muhaguruke. Yesu abahe umugisha. Abandi bashyitsi baje, hari ntabwo bazi, ntabwo mubazi. Yo Uyu bamwita Ntirenganya Jean Pierre, uyu bamwita Jeanne d'Arc, akaba ari umukazana wanjye. Ubwo rero nimubona Jeanne d'Arc murahita mubona mama we na papa we, mwababonye na bene wabo, nawe mwamubonye. Aha ubwo se ntabwo mwamenye Yesu abahe umugisha. Rero noneho rero dufite abandi bashyitsi bari hano, duhagurutse bariya nyuma n'abahaguruke. Natwe turavuga ngo haleluya, haleluya. Bo urabona, bo ariko noneho uyu mama se ntabwo muri kumureba, umukobwa wa Kristo si nyirasenge wa Jeanne se? Aha murumva ko nzi ibintu ariko sana ndetse. Noneho wowe mama irengera mubona se adasa n'iryagaragaye? Ubundi iyo mwitegereje nyina wa Jean Pierre mubona we adasa nyina wabo wa Jeanne, sibyo? Aha. Aba nabo nibahaguruke bombi, pasiteri wababonye. Abandi rero hari abantu bihereye bari buze kubaramutsa. Imana ishimwe. Murakoze cyane, dushimye Imana. Bacu bakuru, kugira ngo Thierry ni umwana wacu nyine, twaramutoje. Ubu uri butwakire hano muri uru rugo iwacu. Utambuke mugere hariya imbere, kandi buriya byose mwene data yabirangije. Mugere hariya nyine ubwire arebe uko bimeze rwose, n'abaze kubona ko Jeanne d'Arc nta kibazo azagira. I just swear that I'll always be there. I'd give anything and everything, and I will always care. Through weakness and strength, happiness and sorrow, for better, for worse, I will love you with every beat of my heart. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only. Byose ndashima Imana ko uyu munsi wageze. Nawifuje kera cyane, ariko Imana yawushoboye uyu munsi. Tugaha Imana icyubahiro. Uyu munsi rero ndashima Imana cyane ko indi ntambwe yanteje. Nari umusiribateri, ariko ubu ngubu maze kuba umuntu w'umugabo. Ubwo rero abagabo bagenzi banjye bashatse bampa ikaze, nabyo biremewe. Karibu, karibu, karibu. Kaze twari. Welcome, welcome. Abagabo bagenzi banjye ntabwo bari kumpa ikaze. Twayiguhaye, twayiguhaye. Imbere y'amategeko twarimuhaye, sibyo? Umva rero, umva rero. Na gitifu yavuze ko yabaye umugabo. Rwose nanjye niko mbizi. Wenda Abagabo ngo mwabyemeye tumwakire. Hari ubundi bwarwa. Iyo ntambwe nayiteye, ni ukuri ndanezerewe cyane, kuko ubu nanjye ndi umugabo, ndi kwiyumva nk'umugabo, ndi kwicara nkumva ndi umugabo, ndetse navuga n'ijambo mu bantu nkumva ndi kuvuga ijambo nk'iry'abagabo. Imana ihabwe icyubahiro rero. Ikindi ndashimira ababyeyi banjye, ni ukuri ndabakunda cyane, kandi kuba Imana yarabampaye ngo mbagireho umugisha bakambyarira umufasha, njyewe kuri njyewe ni ishimwe rikomeye cyane. Kuba Imana yarebye abantu bose bo ku isi, b'ababyeyi bo ku isi bose, igahitamo aba ngaba bakambyarira umufasha, kuri njyewe ni ishimwe rikomeye cyane. Kandi ni ukuri ndabakunda cyane, mwakoze akazi gakomeye cyane, Imana ibahe umugisha. Ikindi ndashimira ababyeyi babyaye. Hari uburere bampaye, hari n'inzira banyigishije nkwiye kunyuramo. Uwo rero ababyeyi banjye, nubwo papa atari kunyumva, Arumva, arumva. Ndabashimira ko mwampaye uburere, kandi hari inzira mwanyigishije nkwiye kunyuramo. Muhumure, ntabwo nzarenga imbago, kuko igihe nihanganye kirahagije, ntabwo nananirwa n'iminsi ingahe isigaye. Ubwo rero intego nihaye nanjye nuko nzabahesha ishema mu bandi, mu muryango nk'abandi bose, kandi muhumure, ntabwo nzabakoza isoni. Muri mukomere. Dore nguyu. Sasa wari uri gushimira. Abo ngabo nashimiraga ni uko reka mbaramutse kugira ngo Jyamo hagati aho tugane ifoto. Kabanza baramutse, babanza basuhuze. Aya mafura yanjye. Yesu ishimwe. Sitasiyo. Ibintu ni byiza, dukomere Imana amashyi. Ababyeyi mujye mu Imana impundu rwose n'umuco mwiza. Imana ishimwe. Umukecuru ntabwo tugiye tumubona mu mafoto nawe. Ubundi ujya umbwira ko yari chéri. Niyo mpamvu mbona uko ujya umbwira. Abasheri benshi ndetse wowe. Ntegereje ko nzababera umwana, kandi Imana izamfasha izo ntego ndi hafi kuzigeraho cyane, harabura gato ngo nzigereho. Ubwo rero ibyo mwanyigishe ntabwo nabyibagiwe, kandi inzira mwantoje kunyuramo ngomba kuyinyuramo. Mbega uko uzi wajye witwara mu nzira zawe uri umugabo, nanjye niko nzitwara. Ubwo rero ntabwo nzabatekereza mu Imana iguhe umugisha. Ni ukuri kuba nicaye hano nkabona abantu bangana gutya bangaragiye, nanjye mba numva mfite imbaraga cyane, mba numva nkomeye, nta n'ubwoba ngomba kugira, kuko mbona ari imbaraga zinkikije cyane. Ubwo rero Imana ibampera umugisha, kandi n'ibisigaye byose Imana izabikora. Imana ibampera umugisha. Webare, webare. Kongera Imana amashyi. Ababyeyi mujye muri Imana impundu ibizikwiriye. Kuko naba ndi kumwe na murumuna wanjye ngo okay, sawa, tuguhaye ijambo. Murakoze mukuru wanjye, Imana ibahe umugisha. Nk'uko mubibona ntabwo twari twigeze tubona umwanya wo kwibwirana. Muzayo ni mukuru wanjye, turavukana iyo ngiyo i Karongi, ni umuturanyi. Ubundi njye mbere nari umudivaniste, arabizi, nijye mu rukora ubu ngubu ni mu muryango w'iwacu. Ni ukuvuga ngo igisekuru cyanjye ni abapasiteri b'abadive, ariko hashize igihe njyewe ndi umurokore nsengera muri ADEPR. Ndi n'imfura ya papa, ubwo n'igihe wavuyemo papa arambwira ngo ko usize idini ya so na nyoko, namubwira nti ariko nta dini.